ashaka kubwira umugore buri gihe ko avuye ku kazi ati sheri ngwe no igituba. Umugore agahita ajya mu cyumba agakora imibonano mpuzabitsina, umugabo agasohoka yishimye. Bukeye umwana asanga nyina mu cyumba ati mama nanjye ndashaka igituba. Umugore amuhera indazi, umwana arishima ndetse abigira akamenyero. Rimwe ageze ku ishuri ashonje abwira mwarimu ati ndashaka igituba. Mwarimu ati urashaka iki? Umwana ati ndashaka igituba. Mwarimu ati ninde ujya ukiguha? Umwana ati ni mama. Mwarimu ahita amutuma umubyeyi ngo amaze ukunda amwigisha ibishitani. Ababyeyi rero ibyo byo duhisha abana bishobora kudukoraho cyangwa bikadukoza isoni. Tuganire n'abana bacu kandi tubabwire ukuri.